Indirimbo yitwa Ambitions ni iya Tupac. Like police, but they get down for these. Constantly, money over bitches. Indirimbo nyizi nta handi wazikura uretse kuri YouTube yitwa Ka Entertainment. My ambitions as Ati intego zanjye zirasobanutse, zirasobanutse. My ambitions as a rider. Zirasobanutse intego zanjye. So many battlefield scars. Mfite inkovu z'intambara nyinshi. Like it's a rap star. Wagira ngo nagonzwe n'imodoka. Without God was Twavutse batadushaka, ariko turi ahantu hose baratuzi. Imyitwarire yanjye ni iyi attitude was kandi ntacyo nayihinduraho. Motherfuckers love it to be a soldier. Ngiye nshaka kuba umusirikare, ibindi byose byoroshye mu bimvana imbere. Ubuzima bwanjye buba bungoye, ariko ni wowe uba ugomba kubugira bwiza. Intego zanjye zirasobanutse, ubishidikanyaho ndagenda nza kugenda nkabwira indaya ngo muve mu nzira, amafaranga yanjye nzayagura Benz. Ngiye nkinywera amaweed, imikino nkina ni iy'abakuru, nkagenda nkora ariko nkanasenga, ubundi abo bantu bose banshidikanyijeho nkabavana mu nzira. Ntunkinishe, ntabwo ndi ibyo kurya warya uko ushaka, nta n'amarushanwa ndimo, ahubwo ndahangana nanjye urwanye. Ninjye njyana, ninjye muntu mureberaho, rero nta kintu na kimwe mwakora ngo munsenye. Ubu rero ubimenye, ntabwo nakwizera amabitch, byaruta nkapfa aho kugira ngo afate amafaranga yanjye nyahereza aya mabitch kandi nanjye nshonje. Genda nigga, imikino yanjye yose nzajya ngikina mu majoro amwe, nunyitambika uzaba ufite ibibazo. Amanigga menshi afite ishyari kubera ko nkoresha umutima wanjye. Ntacyo nshaka guhangana n'umuntu, umuntu wese uzampangana.